Niyo mpamvu mwamwishe none kunyango kwa kwatazwa. Oya. Yakoraga iki se? Mafuri yakoraga iki mu buzima busa? Numupenere rwose numupenere nuko nyine munajya kunywa kana gavati ni akabiri. Eh. Najo. Baba mwaba mwabyumvise se cyangwa nako mwabyumvise. Urabyumvise. Urakoze cyane. Ako uno mugore nagwa ncika. Niko nkola nje. Nanje na I ya haririye aryibirayi bamwana kantu nyine kuyanga arenze. None ishahako. Amakuru y'urupfu rwa niyibizisa waruzwe ku izina rya Mafuri wasanzwe ku ibaraza ry'umuturage yamaze kuva kuri hisi ya Rurema yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ubwo twageraga aho nyakwigendera yaragaramye yorosha ishuka bamwe mu baturage basabye ko akagombye gukorwa iperereza ryimbitse kuko ngo bakeka ko yaba yishwe n'inzoga izwi ku izina ry'igikwangari icururizwa ahangaha yasanzwe igacuruzwa na nyirururugo Eriya muntu ujya kwihigira nyine bisanzwe yakazana muri karitsiye kaza kifatira ibyo kurya cyangwa bena nakantu uko kwinywera ubundi akitayira hepfiranya bugogo ubundi ni wajya gataha kwa gandarari niko twari tumuziho ubuzima bwe nta kazi gafite wende akakumvikana yarafite ni kwa guhiga muri Kigali yamara kwivira na muri karitsiye akigira hepfira kwa gandarari akaba ariho ajya kwirarira ku izamu kubatinere niho yararaga ubundi aho ngiye mi uko namwumvaga numva bavuga ngo ni uwo muri rwabuye ariko nange waba umuryango wese inkuzi nange nabyutse mu gitondo mu baramva bavuga ngo yapfuye Mafuri kubera twari tumuze yuko bamwita Mafuri ko rero nibwo byagenze gutya tubona umurambo uracyari hariyana n'ubu ngubu ntituzi cyamwishe cyari cyo umuntu bagiye kumupima barebe cyamwishe murakeka hari nk'abagizi bana baba bamwishe cyangwa mugani nk'uko izina ari Mafuri yaba yaryamye gapfa twebwe situbizi ko bisanzwe kuko tuzi yuko atanduranya Mafuri ubwo rero situbizi ukuntu wenda yaba yapfuye ni hari anagwa ariho yararaga simbizi ikintu cyaba cyamwishe cyari cyo ubwo yaba yanywe niyo miriro yiwe ugasanga ubwo ntabwo umuntu yanywe mirongo agende ngo aryame hariya ngo yipfishe ubwo njye sinamenya wenda twabyutse wenda abaturage twese batubwira ngo Mafuri yapfiriye hariya nahise nkamubona gusa hano muri gare nkamubona kora kwa yakubona nkamubona gazamuka akaza hano nyagakoki akongera akagenda gutyo ari umuntu uza kwisa kwisomera gacupa ariko mu gitondo mvuye mu kazi barambwira umuntu ahita ambwira duhe n'umuntu ahita ambwira ngo yapfuye mbambwira ngo yaguye kuri mama wa ngaha nanjye nanjye kureba nanjye ndabikora bimeze sinza amakuru si ibindi sango mbizi kiyazize sinkizi nokunda kwinyweraga gora bamwitaga Mafuri urumva yari umuntu akuba yasinze nyine yasinze bamwitaga Mafuri mbese urumva mwita Mafuri nawe urumva icyo bisobanuye yakundaga kuba yinyweraga gacupa gihe cyose bamwe mu nshuti za hafi za nyakwigendera bavuganye natwe mu gahinda kenshi nabo wabonaga ko harimo agasamusamu bavuga ko baherukaga gusangira nawe ku munsi w'ejo ngo kuko bari basangiye ikigage bakaza gusoza agiye gufatira amafunguro muri runo rugo ari naho ngo yanyweye igikwangara ikigurwa amafaranga 300 agahita atakariza ubuzima n'ejo twari turi kumwe turi gusangira ikigage Mwari mwe gusangira ikigage hari ya ruguru no aragenda yigira ku iseta agenda gukorera amafaranga mu gukorera amafaranga araza agiye gukomeza kwifatira imiriro mu gufata imiriro ya nyuma yaje yifatira hariya hari ni kwandi nuriya mugore nuriya fande hariya hari afande niho yaje kuyafatira none arangije abasezeraho ati ndagiye ndatashye arangije kubasezera ati ndatashye nibwo mu gitondo n'abandi bagiye kuryama abandi mu gitondo babyutse basanga umurambo uraho urakeka yabazize icyo muheruka gusangira ni inzoga z'ibiyobyabwenge aya aratarakubeshya arakubeshya urakeka Mafuri wowe yaba yazize Mafuri ntabwo yari arwaje urumva nta kintu yari arwaye n'indwara n'imwe nayo yari afite yishwara ibiyobyabwenge bakwaranga by'inzoka nicyo mwikirere niko kizaza urumva rata umuntu w'umunyamakuru urumva
ahubwo mukurikiranye uri amadamu uriya ucuruza igikombe mugende mumanze mukurikirane uriya mugore ukora igikwangari igikwangari ni icyo n'urwaga rutemere kavuga se ko acuruza ibirayi byokeje gusa ibirayi byokeje gusa si kafande yagiyeyo akarusanga kuri ufite nose Singa, you man, I cook up Grammy. No go garage shoes. Afite Amokami, a Jiquangari, no go up. Jiquangara Chigurishanga, Nimagana Tot. Who sounds with Nita? I have some of them. Turakola Najana, look on just any camp. No Kaganda like. Issues in a moose, no coin I have a coose. Nazu. Suwezele imwana kunyango ndashaka ikintu cyamwishye mu kitwereka yavukaga imafuri mafuri gusa mu nyarugenye ni gari kabisa aho kigari ni nzuri yake ni mbaya irimo ubugome aho abantu bafite ubugome mwegwe mu balambulire yambwiye ngo ngwino umunyabutare yana agahese cyangwa urare kwa ganda We know we're going to come at you. Yes, sir. Hey. We are my mission and look when you go quack what task. Oh, yeah? Hmm. You're going to get you, sir. No more penny, it was an old penny, and no coin in a manager can walk car and a rabbit in a cabbit. Hey. Not true. Then Gala went. Mwaba mwaba mwabyumvise se cyangwa nako mwabyumvise mwabyumvise urakoze cyane urupfu rwa rwakiriye ute urupfu rwiwe nanjye nako nduzi rwose ako uno mugore nagwa ncika niko nkola nje nanjye na I ya haririye arya ibirayi bamuha n'akantu nyine kugira ngo arenzewe none ishahako yaguwe gute none bamwishe udapfasha ubungu barahumeka nk'abandi rwose intera zazo kantu ahubwo njye ndashaka kugira ngo uriya mugore abisobanure nta n'ikindi njye nakongera kusubiza turashaka uburyo ubupfu yavuyemo tubimenye nk'abantu bamuzi amafaranga umuntu utamuzi abakoboye bana baruremo ni umuntu mwiza kabisa waziza iki kabisa kandi hano umuntu wenda witemberera akagwe agitemera mu buzima butoto muzuri mbaya genda sa kujya ngo nsobane mu ura mu meri umunzane nabisobane hano yaguye uyu ushyirwa mu majwi n'abaturage ko acuruza inzoga z'ibikwangari banakeka ko arizo zaba zivuga nyenya kwigendera warabihakana akavuga ko ngasanzwe yicururiza ibirayi kandi ngo nyakwigendera akaba atarigeze amucirye Jewa nyita kamashara Julienne. Nde? Kamashara Julienne. Jewa ntabwo yigize aza kurya uko jo sina namubonye. Jewa nakinza abanyeronda bari ku muhanda. Nta muntu arindi kumwe nawe nanuye saa 12 jewa notse ibirayi. Nta kindi kintu nkora. Ntabwo nigize mubona nanuye saa 12 ndakinze saa moya abanyeronda bagaze ku muhanda ngo sinzi imyitara ryo mutekano. Nge nagaje namubonye. Waje kubona ute ko yapfuye. Njye nabyutse ngiye gukubura mu gitondo mbyutse ngiye mu bintu by'amasuku mbyutse ngiye gukubura mpagaze hano ndebye inyuma mbona haryamye umuntu njya kureba mpamagara abayobozi yaherukaga kuza kurya ibyo birayi njya habirya rwose ntajya birya ntabwo ajya arya twashatse kumenya amakuru yimitse ku bijyanye n'iki kibazo ndetse n'ikibazo cy'ubwiyongere bw'utubari dukorera mu murenge wa Kimisagara tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara havuga uziga Charles yifashishije ubutumwa bugufi avuga ko uyu Niyibizi Issa wari uzwi ku izina rya Mafuri ngo yari asanzwe ari inzererezi abanyabugogo ngo naho ku bindi bisobanuro urwego rw'ubugenzacyaha RIB bugikomeje iperereza ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu muri aka kagari ka Kimisagara imodoka ya polisi
ishinzwe gutwara imirambo yari maze kuhagera igiye gutwara umurambo wa nyakwigendera kugira ngo hakorwe isuzumwa amenyekane cyaba cyamukuye kuri iyi si ya Rurema. Niba yaba yaryamiye ukuboko kw'abagabo cyangwa se nimba yaba yazize ikindi, bikazamenyekana nyuma y'ibipimo bizafatwa n'iperereza rizakorwa. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papa.